Magaza no gushima Imana Imana ikora ibitangaza Imana ikora ibyananiye abana b'abantu Imana ikora ibyananiye abaganga yego mbere na mbere ndashima Imana yankuye mu businzi yamaze icyaka nk'uko babivuga Anje waciye hano mwamubonye ndahamya ko nago nari inshuti ariko mu nshuti ze zari inshuti zanjye ndashima Imana yankuye aho hantu umuntu yakavuze byinshi mame nuko umwanya ari mukeya thank you Jesus ubuhamya bari burebure umuntu aba yaravuye kure ibyo ndabishimira Imana ko yabikoze Imana yabwiye icyubahiro mu bantu barara mu muri zo nzoga aho ngaho ariko bitangaragaraho mami ari ukuntu bavuga ngo wambara uruhu rw'intama uri ikirura nari isura yanjye n'uwambonaga benshi barambwiraga bati ahantu uri ntago ko nabaga mfashe icupa ryanjye nshyize ku munwa barambwiraga ntago bigusa ibyo mbibamo ariko Imana iza kugira igihe mbivamo ariko ntago nabivuyemo kubera ko mbishaka nabivuyemo kubera ko nari sinsigaye nk'inzoga narabanje mu kwezi kwa munani k'umwaka washize ndarwara ndwara indwara yo gushya mu mubiri ndabanza mfatwa n'ubwoba bwinshi ndi mu rugo nari ngiye kujya mu kazi ubwoba buranyica numva ijwi rimbwira ko ngiye gupfa mfata mukuru wanjye ndasohoka musanga hanze ndamufata akaboko ndamubwira ngo ino nsengere ndumva ngiye gupfa kuko yajyaga aza gusenga hano ubwo yabaga yaje gusenga njye nabaga nigiriye kunywa byeri araza aransengera mu gusenga ariko numva n'ubundi sinshyizwe ndavuga ngo reka duhamagare mama na nsengere kuko na mama nawe yarakijijwe twakuriye mu idini y'abakatolike nawe yakijijwe ku bitangaza yabonye Imana yakoreye n'umuna wanjye nawe arwaye indwara yo kubura umwuka akenda nko gupfa we yagiye n'indera kwa muganga yanyweye imiti yaho mama arakizwa noneho ndavuga numva ukuntu mama ashikamye ndavuga ni ngaho nsengera kuko ndumva ngiye gupfa aransengera amaze kunsengera njya mu cyumba nicara kuri mfata bibiliya nyita mamarira nkajya mbwira Imana mana n'icyo nshakaho ariko akaba ari umukozi w'Imana yigeze kunsanga ahantu arambwira ngo Imana iragushaka wongere uyikorere nubwo navukiye mu katolika ari naho nabatirijwe ariko nakuriye mu muryango wo kwa sogokuru murumuna mama yari umuporoso nkajya njyana nawe gusenga nkurira mu itorero nk'abandi bana nkahimbaza nkaramya nza no kujya mu rindi torero ryo hafi iwacu maze kujya iwacu ndasenga nabwo njya muri korali ndaririmba ariko umuntu arambwira ati se ko waho zikorera Imana none ukaba waraguye wasubiye mu rusengero ugakorera Imana ndambwire ne ah ndeka aragenda icyo gihe arambaza turanywa iki ndambwire mfata icyo nanywaga ndanywa arangije arambwira ati icyo kintu wanywaga ni inzoga ndambwira ni inzoga arambwira ati njye nari nzi ko ari nk'akantu k'agafanta ntise nywa fanta njyewe nasaze ubwo rero aragenda ariko arambwira ati Imana iragushaka wongere uyikorere mbaho ngaho ndabyiwe arambica amazi yabimbwiye mu kwa karindwi mu kwa munani nibwo ibyo byose byambayeho ndagenda njya mu rugo ndaryama akazi karananira kugakora ariko nkagira agahenge nagira agahenge mu mwanya wo kugira ngo njye gusenga nkongera nkajya kunywa byeri mba muri ubwo buzima rero kugeza aho mu kwezi kwa cumi n'abiri nza kujyaho mu bukwe bw'umwana musaza wanjye Tanzania ngarutse ngeze mu rugo noneho mfatwa n'indwara yo gushya ndashya umubiri wose nkashya amaboko nkashya mu mbavu nkashya umubiri wose ndashya nkagera n'ubwo nshya hano ku maguru umuriro w'imbere apana w'inyuma naravugaga nabwira umuntu ko nashya akambwira ati nicyokere nkambwira nacyokere mfite nabushyuye mfite n'umuriro ndumva ari umuriro ndashya none umwana twabanaga ndamubwira ubwo nabanaga n'umukuru wanjye yari amaze kuva mu Rwanda agiye kuba Kampala ndamubwira noneho zana igitambaro cy'amazi ukireho akageza n'igitambaro cy'amazi akakinshyiraho mu mugongo akakinshyiraho uko agishyiza numva bwa bushye bwimutse buri hano yagishyira hano numva byimutse byasubiyeho numvaga nshya umuriro naryamisha urubavu yagishyira hano nkashya mbura amahoro rimwe na rimwe ninjoro nkabyuka nkaryama hasi kuri tapi imbere y'uburiri nkaryamaho aho numva harimo gushya akaba ariho ndyamisha nabwo naharyamisha bikimukira ahandi noneho nkimuka gutyo ndashya umuriro mbana umuriro nyoberwa uburwayi rwawe njya kwa muganga
ngiye kwa muganga bamfata ibizamini barambwa na kintu rwaye bamereza transfer yo kujya Masaka imasaka ngiye yo babiri ndwara ndabwira nti se n'igifu nacyo mwabonye kuko nzi ko nakirwaraga kandi mama ambwira ati ushobora no kuba ari igifu wowe senga ufata imiti y'igifu noneho igifu rero ndamubwira nti n'igifu nacyo mwabonye arambwira ngo nacyo twabonye ngo ariko turaguhereza imiti y'igifu niba usanzwe ukirwara ndavuga si umuganga umaye imiti y'indwara atabonye ni muganga nyabake ndayifata njya mu rugo nanga kuyinywa ndayibika mbaho nkongera nkagira agahenge ngira agahenge ariko ikintu cy'inzoga nari narakiretse kuko narazinywaga nkashya byikubyinshure ebyiri ndashyambana nabyo kugezaho umurasinziraga ntabwo naryamaga nabuze ibitotsi ijoro ryose nararaga ndi kuri WhatsApp kuri telefone ndeba utuntu aho ngaho kugira ngo mbone ku ijoro ryacya kandi nabwo byacya ntibishire n'ubundi nkirirwa nshya umunsi wose mbana nabyo noneho amasaha mama akambwira ati amasaha y'ijoro jya ubyuka dusenge kubera ko aba mu ntara njye mbi naha saa munani z'ijoro akampamagara yampamagara telefoni nkayifata kandi ndeba ntanasinzire nabuze ibitotsi akambwira ati dusenge yamara kumpamagara yambwira ati dusenge telefoni njye nkahita nyizimya nkashyira hariya akaba aribwo nsinzira nkasinzira iryo joro ambwiye ngo dusenge gusenga ayo masaha birananira akanyinginga ati jya wihangana dusenga ubundi nkamubeshya ngo yego nabikoze akambwira ati wiyirize nkamubeshya ngo niyirije we yafashe amasengesho yo kwiyiriza yambwiye mufashe akiyiriza nkamubwira ngo niyirije kandi ntabikoze mbana nabyo kugeza umunsi umwe ari kuwa gatandatu nijoro mfatwa n'umuriro nari ndi kumwe na murumuna wanjye yari yaje kudusura n'umwana twabanaga umuriro uranyotsa ndashya mbura amahoro noneho numva ngiye gupfa iryo joro mpamagara umushuti wanjye nabwira ngo wenda njyane kwa muganga numva ameze nabi araza ntwara Kacyiru tugeze Kacyiru baranyakira bashyiramo amaserumu nanywe amaserumu atatu muri iryo joro buracya bumaze gucya barambwira njya gutanga ibizamini numva ndi muzima ibizamini barabifata bafata ibizamini bitatu banyandikiye bitatu mfata ibizamini bibiri kimwe ndakibura noneho ngarutse muganga agiye kumpa ibisubizo arambwira ngo nta kintu urwaye arambwira gute nta kintu urwaye n'igifu nacyo wabonye arambwira ngo igifu icyawe ntago twabashije kubibona kubera ko ikizamini twari bupimemo cya gifu ntacyo wabonye ndambwira nase mugambi igenze gute arambwira ati wabasha kwigura imiti muri farumasi ndambwira ngo yigwe anyandikira imiti ndagenda ndasubira mu rugo ndataha mpamagara uwo mushuti ngwino ntware mu rugo araza tugeze mu rugo ngeze mu rugo noneho wagira ngo ni nk'imyuka mibi bari banyohereje simbizi ndashya mbura amahoro ariko ubwo mbere y'ibyo byose mukuru wanjye yarambwiye ati uzajye ujye gusenga grace room ndamubwira nti imbabarira nawe ubuhaze wimagira umunsi wa mbere ndaza ndavuga ngo reka nicaye hariya imbere ndavuga ngo reka nicare imbere wenda nanjye imana irambona ariko utijeje umutima mbabwize ukuri nta kintu byakumarira niyo waza ukicara ahangaha ndaza nsubira yuko naje n'ubundi ku yindi nshuro ndagaruka nicara hariya nabwo bingendekera gutyo umutima utizeye noneho ngezaho ariko inyigisho mwigisha nkumva ziramfasha nkumva hari ukuntu nyine bigisha nkumva kinkoze nko ku mutima ndagaruka nicara hariya nanone barigisha noneho n'amapasita akajya avuga ati muvuge imana nkoza ikara ryawe nkora noneho ndicara ndavuga ariko mana ngewe kubera iki ngewe ubona ntabwo naberwa no kugukorera ese ngewe ubona naberwa no kuba mu nzu yawe kubera iki ngewe wankozeho noneho mbivugana umujinya n'agahinda ku mutima aratubwira turafatana noneho umwana twari dufatanye we aragwa aguye ngenda ngiye kumufata numva ari njye muntu ufite imbaraga numva nyine ngewe ndi muzima ariko nari umurwayi ugenda birangiye rero uko abandi bahunga nari mpagaze nkajya numva abantu bahunga nari mumirije ariko numva naza ahantu nkajya mbona isura ahantu narindi nkabona ahantu h'umwijima gusa nkajya mbona ibi nta kintu ndimo kubona ndi nk'ahantu mu mwijima hafungiranye nagerageza kuvuga nkumva umwuka urabuze nkumva si uko abandi bavuga ngewe noneho gusenga abandi bakatura bakavuga amagambo bagasenga njye bikananira nkarira gusa amarira akaba ariyo amanuka ngiye kumva rero
numva pasta niba ari pasta wankoze usimbizi mba nikubise hasi aho ngaho sinamenya ahantu ndi ariko maguruka numva mfite isoni nyinshi nise umuntu wambonye nguye aravuga ko iwacu tugira abazimu n'abadayimoni ndataha ngeze mu rugo rero ndavuga ariko nangira kumva hari ikintu mu mutima cyakoretse nangira kumva hari ukwizera kwabohotse muri jyewe noneho nibwo icyo gihe rero ntangira kujya nsenga ariko na mbere mu burwayi bwanjye nafataga bibiliya nkayisoma rimwe nza kurota ndota ibintu bibi biteye ubwoba ndimo gupfa nshaka gutabaza umwana twabanaga nshaka no kubyuka birananira hari umuntu twavuganaga kuri telefoni arambwira ngo yabuze nimero yanjye noneho ayimwandikira kuri Facebook noneho ninjoro numva arampamagaye ariko byari mu nzozi mfata telefone ndayitaba nyitabye numva aransetse ansetse ndavuga ngo si kwavuze ko nimero yanjye nayo ifite ubwo bigenze gute noneho amajwi menshi aranseka aranseka numva utujwi twinshi dutandukanye turimo kunseka mu nzozi ndangije ndavuga mu izina rya Yesu ubwoba buranyica ndatokesha mbona inzozi nzivuyemo ariko nzivamo numva umutima urimo urakubitira hejuru udiha cyane biteye ubwoba numva ngiye gupfa ngiye guhera umwuka ndicara ndongera ariko nkumva gusenga biranze ubundi nzi ko batubwiraga ngo nuruta ibintu bibi ujye ubyuka usenge ngiye gusenga birananira numva ntago sinshoboye gusenga pe simfite imbaraga navuga ngo mana undebe mana ni wowe unzi akaba ari ryo jambo mvuga nkongera nkiryamira najya kuryama nkumva ngiye gusubira aha hantu nkongera nkashiduka nkicara iryo joro ryose sinasinziriye nihuse ejo bundi rero ubwo njya kwa muganga ndaramo njya gufatisha ibizamini muganga agiye kumbwira arambwira ngo nta kintu urwaye namwase mugagute nta kintu urwaye kandi njyewe ndimo gushya umubiri wose mpfuye nkashya noneho nicaraga ahantu hari umuyaga wankoraho gutya nkumva barimo barenyegeza barimo kwenyegeza ndaza nicara hariya ariko ubwo mbere y'uko naratashye ngeze mu rugo byari ku cyumweru ngeze mu rugo njya mu buriri ndaryama numvaga nshaka kuruhuka kuko nagiye kwa muganga nijoro ndananiwe ngiye kuruhuka biranga umuriro uranyotse ndabwa muzana n'igitambaro banshyiraho mu mugongo umuriro uba umuriro ndavuga inti ndapfuye ndahaguruka nsohoka hanze ndabwa mushyira amazi muri dushe noge basi wenda umuriro mfite uragabanuka ngeze mu muryango imbaraga zirabura ubwenge bujya kure magarara gutya abana bari bahagaze murumuna wanjye n'umwana bari bahagaze imbere yanjye hanze ndababwira numva nazi ukuntu meze ndumva nazi ahantu ndi noneho kuvuga birananira ndahagara nkabareba gusa ndabareba numva imbaraga zirabuze kubabwira ngo mumfate birananira numva ikintu kirashikamiye mu mutima numva ngiye kugwa ariko mbura imbaraga zo kuvuga ngo mumfate ndaguye noneho ndambura akaboko nkamukubita ku rutugu wari unyegereye arabibona ko ngiye kugwa ahita mfata baranyicaza ndabanza ndongera ngarura utubaraga duke ariko numva nta hantu kure nari mfite amajwi na mbere yaho nagenda mu muhanda nkumva ndatekereje ngo ese nk'ubu ukoze agisida ugapfa ariko nanone nkavuga ngo ntabwo napfa noneho nkumva undi mutima urambwiye ngo nese abayikora ubarusha uvuga ngo wagendaga mu muhanda wumva amajwi wivugisha yuko ngo nonese ngo abayikora bagapfa wowe ubarusha iki nabyo nkabyumva mbaho nyine ibitekerezo byanjye byose ari urupfu numva ari rwo rundi mu mutwe akantu kose kabaye nkumva nkahita nkabona mu rupfu ibitekerezo byanjye biri kure icyo gihe baranyicaza mbona akabaraga ndangije ndababwira ngo ngamushyira amazi muri dushenge koga none ubu bimeze bite ndababwira ariko mpita nibuka ko ngomba nahise nibuka ko ari ku cyumweru kandi noneho tujya kuhava ku wa kane wari wavuze ngo special sande buri muntu atumire abantu wakifata akavidewo wagira gute ndangije ndababwira ni murabizi uyu munsi ni ku cyumweru tujye gusenga kandi amateraniro yahereye kare mu by'ukuri nageze hano hafi saa moya twinjiye hano saa moya zigiye kugera turaza twicaramo hariya twasanze wuzuye badushakira imyanya baba bicaza aho ngiye nicara hariya inyuma noneho umuriro mbana umuriro ndashya nkajya ndambura amaguru nkumva noneho negereye n'uriya muryango umuntu yasohoka umuyaga wangu bitankumva barenyegeje
ndicara none ngiyeho kumva numva biranze ndavuga ngo mana basi ubwo ndi hano basi nishaka mpfe ndicara ndakomeza ndwana nabyo mbura amahoro amaboko arashya imbaraga zirabura mpamagara hari umuprotokole wari uhari ndamuhamagara ndambwira ngo wino amfashe tujye hanze turagenda tugeze hanze arambwira ngo n'umudayimoni ugutera ubwoba ngo utahe n'ugende noneho ndambwira ngo basi se barasenga ryari ngo bagiye gusoza basenga ibintu byose wari wigishije uwo munsi nta kintu na kimwe numvishe sinkubeshye kuko nari meze nabi ndaza turagaruka twicara hariya imbaraga ariko zirabura nawe arabibona ko ntazo mfite nandekura ndi bugwa arakomeza aramfata noneho nibwo waje uransengera ikintu nibuka navuze mu magambo navuze havuze ngo Yesu mfate unkomeze kuko numvaga ndimo gupfa ndavuga basi mpfe nyijijwe mpfire mu mwami icyo gihe nyine turasenga amateraniro arangira manutse hariya nibwo mami yavuze ngo abashaka kwakira Yesu mu by'ukuri ntabwo waba ari inshuro mwakiriye ni nyinshi ariko hari uko umwakira utamwakiriye by'umuhango ndaza numva nemeje umutima wanjye kuko uburibwe nari mfite ndi hariya na nyuma yo kusengera bwaragabanutse ndaza njya mu bandi njya kwakira Yesu mbabwije ukuri iryo joro naratashye ndaryama ndasinzira kuvureri nari narajugunye ndayigarura kuko na mbere nabaga nanyweye naryama nayiyorosa nkatutuyika nkabira icyuya nkayijugunya nkayigizayo none ubu umeze ute ndaryama nkasinzira Thank you Jesus. Tumufashe birenze uko wabitekereza umutima urabona ko wuzuye umutima wuruzuye ishimwe adashobora gusobanurira umuntu mami munavuga ikintu mumbabarire ninjya mu binyarwanda aravuze ngo agahwa kari kundi karahandurika cyangwa ngo umusonga wundi ni ukubuza gusinzira nta muntu nabwira uburyo niyumvaga ngo abyumve narahiye numva n'umutima ugiye gushya none burashima imana ubu ndashima imana ko kuvure yanjye ndayiyorosa nkasinzira Jesus. Kuva icyo gihe uraryama ugasinzira ryama ngasinzira niyo ari ukuntu numva nameze neza mfite ukuntu nifata ahantu mbabara nkavuga ngo mu izina rya Yesu nkumva mbaye mushya ubuhamya ni burebure nagira ngo nshime imana gusa ariko umuntu afite ubuhamya bwinshi bwawe yavuye ari bimwe utavuga imbere y'abantu ariko imana ibibizi ntaho tuyisha irabizi inzoga nazinyweye igihe gito ariko nazinyweye kigabo ibyo gukira wabivuyeho ubu warakize ubu nta gushya narakize nta gushya ugishya mu mubiri kwa kundi amaserumu ntiyaheruka ntabwo aheruka duhaye imana icyubahiro ku bwawe duhaye imana icyubahiro kandi turasenga mu izina rya Yesu ubohoke burundu kuri izo ngoyi z'umwijima uzakorera imana uzavuga kugira neza ku imana mu isi yababaho be free forever in the name of Jesus tumufashe gushimira imana yacu nishimwe amen tumufashe gushimira imana tuguhaye icyubahiro turaguhimbaza ukwiriye gushimwa amen ishimwe ryawe tugufashije kuriha uwabikoze thank you Lord iri mu ijuru
iza kababaro kawe iza yo majoro izi minsi yose wabaga mu bitaro iyo ireba irabibona kwishimiye He knows you appreciate ushobora kubona dusa n'ababikoze gahoro nuko turi abantu ariko dufatanyije nawe mu by'ukuri gushimira Imana kuko umutima wawe turawubona ako gahinda wumva atamuntu n'umwe wakumvaga Yesu yarakumvise We celebrate you, Jesus. We thank you, Lord. Let's give glory to God. Jesus, we're in phase two. We are in phase two. We are in the promises. You are on the mountain. We thank God. We thank God. God has delivered you.